Boro, iyi boro irahira bya danger. Manzi urebe, ariko manzi urebe. Ese mwana, iyi boro nawe se hakuba Ah, filime y'imparire se? Aya, reka se, ntabwo byavamo man, ntabwo byavamo. Izi si Ura mwana. nubwo ubona ari wowe ugize, ariko ntabwo Ahubwo reka byakunda man. nk'uku turabikemura mwana. Iyi boro mbarira amafaranga, none ujya igice kimwe njyana n'ikindi. Aya, reka. Urumva? Ubwo yimarire n'ubundi urabizi. Wapi mwana, ntabwo byakunda. Shama. Ntabwo byakunda. Nyine yanjye. Iyi boro Nyine tugiye kujyana telefone ujyana Wapi man, ntabwo byakunda. Oya man, None ntabwo byavamo tu. Ah. Man, ntabwo ari uko. None reka nkwereke mwana ibyo tubikemura. Noneho ntuzame ibice ntari bijyane, noneho ariko kugira mbyizere, kugira ngo tugire boro zimwe, ubundi uzaze uzanye ibiceri mwana. Aya man, none se urajya mangahe mwana? Aya. Hafi Ariko ntabwo man. Oya, Ntabwo ubundi nawe byakunda. uboneye ubusa, urayimwatsa, urayimwatsa. Ubwo ntabwo twakumvikana man. Wapi man, mwari umenye ko ndakurenze njyewe, ndakurenze. Mbese ntabwo wanshobora man, tujye mu mitsi. Ndimo neza, ndimo neza, ahubwo twumvikane mwana. Oya, oya man, inshuro mba iyi ndayijyanye, ndayijyanye. Wapi man, wapi. Man, nawe nta kintu. Salama G. Uracamo se? Hano dufite akamari mwana. Ubwo se waba urimo neza? Se mwana, ubu nubona Snapchat. Ah, kera sha, yoka yoka mwana. Ndabeza abantu b'iyi minsi, abajama ndabazi mwana. Reba man, yafoto. Ni gahunda. Aga man, nawe nkawe umujeni nkawe. Ntabwo muyizi. Oya, reba, ariko umujeni nkawe wambaye urukweto rwa 40, ishati ya 25. Mbona afite ibibazo byinshi mwana, wasanga muyibye ugasanga ejo Ariko bundi- reba man, to reba se. Iby'amafoto ntabwo mba Umukunzi wawe man. mbyitayeho. Wanaye umukunzi wawe bro. Okay, mushaka angahe? Mushaka angahe? 100,000 gusa. Nawe muri abasazi. Man, iyi phone ni nziza man. Uzi ko mwasaze. Iyi phone Akwa muhungu ntabwo uzi ibintu bigeze by'iki iranafotora gihe. tu. Mumbwire makeya nyabahe, nyigurire abana bajye bayikinaho n'amagemu n'iki. Nta kibwo ariho, kandi tugasanga uri jana 75 gira vuba vuba. Nayo ngayo Iyi man. phone uzi amafaranga Nayo yo kuba hasi. Agakenze muragafata se? Akabahungu mwabaye mutwara ugasanga telefone kuri Amafaranga yacu wayo mazima. Utekereza ko ari ikiburi turo cyane muzigo. Mutware imari zanyu nyine ntari. Mwabaye mutwe. Yose iyi phone. Twara amafaranga mwana, 165 gira Iyi vuba vuba. phone imeze njye nuko ari iy'abana nyine, ntabwo bazanesha kuri phone yanjye. Cokoze kuva ari wowe man, duhese Banesha mwana. umutwe bakambangamira nibere kuri phone, njye nayibagura bakazajya bayikiniraho game. Ko nukubona mwambaye gusa, kumbi nta n'ikigenda, ukaba wasanga imifuka nta n'amafaranga arimo. Ikibazo ni amafaranga uzayabika. Uretse ubwo umuntu umugabo atanga 15,000. Mwana, phone imeze nk'iyi man, ikenze boro mwana. zanyu nyine. Wapi man. Aho bite byayo? 140 man. Ndabaha agakenze. Wapi man. Man, nimurebe, sibyo? Nimurebe wenda yuko turi hano mu cyaro, njye navukiye mu mujyi. Uri umupaturo nakuba, ariko Njye navukiye mu mujyi, ariko iyi phone nyine ntabwo narenza agakenze. Niba mufite gahunda mumbwire nyabaga. Hasi 30 kubera iyi phone ko idahenze. Kuvuga ngo umaze iki? 15 twe tunywa Iyi itabi. phone ntabwo ihenze. Ya baba man. Zino phone man ntabwo iri muri make make. Ihenze murarye cyane, ntabwo murarye. Ngaho mundeke rero niba Man, byumvikana nawe jama. mufate imizigo yanyu. Man, ese mwana. man, nashireho Yanyu ngiye mundeke. nashireho bitanu. Bitanu. Ariko se bite byawe? Nakubashe. Wajya. Agakenze niba mutaragafata rero man. Azana amafaranga man, azana amafaranga. Mwakira imizigo Azana amafaranga, ariko rindega, azana amafaranga, azana twigendere man. Shiraho umukobwa man. Abajene se kandi ubonye ko bano bajene bahise biruka, kandi navuze ngo bashobora kuba bayizi, ntabwo nkunda kuvuga. Na telefone yanjye. Iyi ntayo. Wayiguze nande? Nanjye se nakubwira ngo Kandi iyi telefone ari iyanjye. Iyo si kwanditseho tubaruye. Kuva mu gitondo mpuye n'abajura baranyibye, none nawe bayigurishije, wampa telefone yanjye? Njye nawe turaziranye, ariko se twakubona. Bahingutse hano, action. Babonye n'abashaka. Aho se kirari. Zana makeya mwana, zana makeya. Muzi ibintu mbonye mwana, niba ari igiki, niba ari dayimoni, niba ari shitani. Ni ibiki se? Ni ibiki? Man, ngewe hari umudugudu unsanze cyagiye mwagiye, umudugudu unsanga aho ngaho ako kanya. Bro, uzi ikintu nahindutse cyo? Ntabwo niba ari amafaranga muyagumane, mujyane ibintu byanyu, sibyo? Ntabwo nyabishuje, mugumane ibibazo byanyu. Nasemane se nawe ndabigira. Man, njyewe nanga ibibazo, ariko bigakomeza bikankurikira. Ngaha dore wa musista kandi aragaruka. Mwese muhagarare hano. Mwese muhagarare hano. Iyi si telefone yanjye, iyi si telefone yanjye, iyi si telefone yanjye, iyi si telefone yanjye, iyi si telefone wowe wayiguze, wowe wayiguze telefone yanjye ngo bari bayitwaye. Ndetse hari umuntu ujya inyiba ngo ayiheze, nta makuru bafite.